icaye ndategereza tagusanga iwacu atari no tagusanga iwacu ari mwijuru iwacu ni mwijuru kwa Data. Haleluya, haleluya. Kolari abahamya ibarizwa kandi ko rumurimo w'Imana mu itoro ry'Adventist wo muntu wa karindwi rya dusenyi ni mona revuga butumwa ya mwendo ni muri Firidi hagati mu Rwanda mu murenge wa Kinihira mu karere ka Ruhango. Yishimiye kubatumira mu gitaramo yabateguriye cyo kumurika umuzingo wayo wa mbere w'amajwi yise Kaluvari. Kaluvari yarishyuye. Iki gitaramo kiza ngukumbuje kuzabonekamo kizaba ku isabato yo kuwa 18 Gicurasi mu mwaka 2024 guhera ku isaha y'isasaba z'amanywa kibere ku rusengero rw'Abadiventiste w'umunsi wa karindwi rwa dusenyi. Korari abahamya bazaduteramira bitinde badususurutsa bagaragiwe n'andi makorari meza ndetse n'abahanzi ku giti cyabo bakuringanirije bazi neza kukunda. Tuzaba turi kumwe na Korari Shining Star yibatsinda i Kigali. Icyo gihe cyo kwigana, icyo gihe tugurutse, iki nicyo gihe cyo kwitegura. Umuhanzi mukunda cyane Pastor Kalangwa Apunele. Kumbera, kumbera, ihangane, ihangane, shikahaha mu masezerano. Umuhanzi mabwa n'Imana Joweri wo kwitoro ry'Abadventiste w'umunsi wa karindwi rya by'Imana. Waguzwa amaraso igiciro cyinshi kwahawe ubuntu kubuntu ubuzima mu bumana. Umuhanzi kazi Umuhoza Olive wo kwitoro ry'Abadventiste w'umunsi wa karindwi rya Gahogo imuhanga. Turi mu gihe cy'ishungura ndetse n'andi makorari menshi tutarondora yo mu ntara yivuga butumwa ya mwendo n'izindi ntara nyinshi zidukikije. Banyagafunzo, ab'imwendo, ab'imuyuzwa, ab'igitinda, Nyakogo, ab'igitwe ndetse n'ab'igitisi, mwese murararitswe. Muzaze muri benshi dufatanye na korari abahamya kwishimira no muzingo wayo wa mbere. Haleluya. Tatawa tese aza twakira